ibihe byiza kuri mwe mwakoze subscribe kuri Gasuku Media TV no muhungu w'abanyarwanda Jesu Kristo mpanga icyo gire mu nkuba umwami w'abagore banyarwanda banyarwanda kazimbanje kubasuhuza mbifuriza amahoro y'Imana nyagasani akomeza abane namwe ndetse akomeze abahezagire Imana nyagasani ibahundagazeho imigisha myinshi cyane. Ngira ngo mukomubone rero ahanga hari ku rubuga rwa Twitter urunuru rubuga rw'umukobwa bita MC LILIOSE. Uyu mwana w'umukobwa rero bita MC LILIOSE numwe mu bakobwa bamaze iminsi barimo barabica bigacika ku mbuga nkoranyambaga ahanga ha ku rubuga rwa Twitter. Rero MC LILIOSE rero wenda batari bamuzi uyu mwana w'umukobwa ngo yaragiye ahura nabo bita bakemenike ahura nabo bita abantu Brina ndetse n'uwo bita Karangwa bamaze guhura ahantu kuri Gasto barahuza aza gukunda mumwe ari uwo bita Karangwa mwene Karangwa kuri Twitter niko yita nyuma yaho baza guhuza biva ibyo gusangira gusa baza no kugira ibindi bintu bakorana byo mu buriri situzi ibyo bakoze ariko ngo babikoze igihe kinini cyane kandi kitari inshuri imwe nyuma yaho baza kuza no kwifata utu video rwose nk'abantu bakundana baravuga bati tuze kuza kubigerageza turebe nabyo ko byakunda nyuma yaho bamaze gutandukana witwa MC LILIOSE agashaka gupfobya Karangwa Karangwa na waravuga turabizi ndashaka kuzakwereka icyo bita isomo ryo mu buzima ni naho rero beef yabo babiri yahereye bamaze gushkwana bya nyabyo baza kuza gufata ingamba zo kubizana ku rubuga rwa Twitter aho bagomba kuzabikemurira cyangwa se bakaharwanira rikahava reka rero mbabwire wenda natinze mu mayira impamvu y'ibi ngibi impamvu mubona wenda mise nkora iyi nkuru nuko witwa MC LILIOSE yakomeje gutakatakamba avuga ko witwa Karangwa ashobora kuba amuhohotera amubangamiye mu bundi buryo cyangwa se nubundi aza kuza no gutabaza inshuti ze ndetse n'abandi n'abandi ku munsi wa none hakaba rero habaye space yavugaga kuwitwa Karangwa asanzwe abangamira n'ubundi abagore akaba abakorera byamfura mbi akaba abakorera ibintu bidahwitse ibintu byinshi cyane bakabana muhwitiye ku rukuta rwa Twitter bamuvugaho ibintu byinshi cyane kandi bavuze ko ibintu bidakozwe rimwe asanzwe abikora ndagira ngo wenda none ahangaha amaginga ya ngaya ngende bereka witwa LILIOSE ibyo rero twitinze kugira ngo tubashe kugenda tuganira ariko mbabwira ibyo yavuze so yagize ati ndashimye kuba mwaragize uruhare mu kunyigisha irindi somo ry'ubuzima ariko mubwire inyungu ima icyo byamaze kubakwirakwije ibihuha ndetse n'amafuti adafite gihamya na shingiro ese abaye mushiki wawe cyangwa umwana wawe cyangwa umuntu ukunda cyangwa abaye wowe wakwiyumva gute singiye gusoma izi tweets zose z'ibyo yanditse ariko impamvu wenda mbibazanira hanga hano kugira ngo mubashe kubanda umwana bifata screenshot ko ashaka kuza kubisoma ariko jyewe ntago nabona umwanya wo kujya kubisoma birimo amafuti menshi birimo utugambo twinshi cyane ntago nabona umwanya wo kujya kubisoma ngira ngo murandi so ndongera mbagerageze n'ibindi bintu byo muze kuza kubisoma nge ntago nabona time yo kugira ngo mbijyemo kubera ko ibi byose rwose njye mbifata nk'amafuti ndetse n'ubuti kuso uramutse ugenda muri za comment ahangaha muri comment section naho arimo abandi bantu bagiye batanga ibitekerezo ku giti cyabo ariko ndakomeza kubona MC LILIOSE numwe mu bantu bakomeza kugenda bi commentingira bonyine ubwabo so ubaye uri umuntu muzima cyangwa se umuntu utekereza ushobora kureba byonyine comment zirahangaha bigahita bikubwira ngo ibi bintu ni scam cyangwa se bimeze bite sinshaka kugira icyo mbivugaho yewe muri aya maginga yangaya ariko gusa uramutse urebye comment zonyine ubwazo ushobora kureka ngo ibintu ni scam cyangwa se ibi bintu bimeze bite witwa rero Karangwa nawe bamu bajije niba koko ibyo bintu byarabaye yarasambanye na MC LILIOSE nawe afite uko agenda bitangaza ndetse nuko agenda abivuga so kanze mbanze wenda nikoze kwa Karangwa ndebe niba nawe hari icyo abivugaho Karangwa Karangwa ko bantu bana bagira Karangwa dore ni iyi ngiyi account ye turebe ndana niba hari icyo abivuzeho muze kubona ko social media igihuha kigenda cyane kurusha ukuri and please gusebanya umuntu agafata gace gato k'ibyo wavuze apo ntago mbizi ibi ngibi guys yewe rero inkuru yangi igiye kurangirira ngaha
ndabona nubundi ibintu ntazi ibyari byo. So let me go. Icyo nshaka kuza kubagezaho ni inkuru irimo iragenda icicikana ku rubuga rwa Twitter kandi yakomeje guca ibintu.